turabasuhuje ni VIA TV online nkuko bisanzwe muzi ko tubana kenshi mu nkuru zitandukanye aho tuba tuganira ku makuru atandukanye cyane cyane imyidagaduro mu biganiro bitandukanye murabizi cyane ntago ntinda wowe utarakora subscribe ukora subscribe kore like kore share ikindi wibuke kuduha comment ko tuba dukeneye kubona comment zawe kugira ngo dukomeze tubane cyane dukomeze twishimane dukomeze turyoherwane mu biganiro bitandukanye nkuko mubizi icyorezo cyugarije isi ni coronavirus sinzi uko wowe ubyumva cyangwa ubitekereza nimba wabigize ibyawe sinzi haba mu Rwanda haba hanze mu karere ndetse no hakurya y'inyanja hirya no hino coronavirus iri kuvuza ubuhuha aho bigaragara neza ko iki ari icyorezo cy'isi nkuko byagiye bitangazwa kandi bikemezwa n'umuryango ushinzwe ubuzima ku isi OMS ndetse nkuko byagiye bitangazwa na ministere ishinzwe ubuzima minisante hano mu Rwanda. Coronavirus rero nkuko mubizi no kuvuga ngo univirus hari byinshi wamenya kuri iyo coronavirus ni virusi ya corona. Kindi wamenya nuko indwara y'ubwayo yitwa yise cyangwa yiswe abahanga bayise COVID-19. Iyo rero iri gukwirakwira mu buryo uyikompaye cyangwa ukoze komparizo cyangwa ukoze kugereranya na Ebola wasanga coronavirus yandura nabi kandi mu buryo bwihuse. Hari nkuko twagiye tubiganira mu biganiro bitandukanye twagiye tugirana hari abagenda bavuga ngo coronavirus ntago ifata abirabura ni iy'abazungu ariko ibyo ngibyo nyine ni imyumvire ko baba bitekereza hari abavuga ngo coronavirus ngo ntushobora kuyandura byoroshye coronavirus irandura byoroshye kandi nta muntu itareba uko niko kuri guhari niyo mpamvu hagiye hafatwa ingamba zitandukanye kugira ngo iyi ndwara ya COVID-19 ibe yagira ukwirindwa muri China cyangwa se mu Bushinwa nkuko tugera tubibona amashusho atandukanye nkuko twagiye tubireba ku maposts atandukanye yahinduye umuvuduko ku buryo n'Ubushinwa nabwo burimo bwongera umuvuduko ngo burebe ko bwayirwanya muragenda mureba mu mashusho atandukanye uburyo ki iyi ndwara yakaze noneho kurushaho kubitekereza. Gerero Vani dukunze kubana mu biganiro bitandukanye nkunda kubabwira ntangana commentaire ku bintu bigenda biba usanga hano iwacu aho tugenda aho VIA TV igenda igera abantu batari babigera ibyabo ntibarabigira ibyabo ariko ukibaza ngo niba utarabigira ibyawe mu nama zitandukanye tujye tugenda tugirwa ibyegeranyo tujye tugenda tureba ukibaza ngo utarabigira ibyawe yageze mu Rwanda nibwo wabigira ibyawe turacyafite amahirwe yo kwitegura neza kandi inzego zibishinzwe uko mugenda mubibona ziri gukora akazi zishinzwe kugira ngo ibyangombwa byose bigereho bigomba kugera kuko ibyinshi hafi ya byose byarestawe cyangwa se byagezeho bigomba kugera kugira ngo abanyarwanda babe batangira kujya bisukura bakora ibyangombwa bishoboka kugira ngo birinde coronavirus. Ntabwo navuga ko ari byose kuko nk'iyurebye mu modoka abantu baracyagenda mu bucucike gusa amahirwe dufite nuko itarahagera. Njye ntekereza ko mu byo minisante itekereza mu byo inzego zibishinzwe zitekereza yaramutse ihageze uretse ko dukwiye gusenga Imana ngo itazagera mu gihugu cyacu nkuko tujya ubundi tuzi ko Imana yirwa handi gatama mu Rwanda ikaturengera icyo kirezo nikihagere ariko kandi tugasenga n'Imana n'abavandimwe n'abaturanyi icyo kirezo kikaba cyacika kuko ni icyorezo cyamaze kwanzurwa neza ko ari icyorezo cy'isi. Byinshi wamenya kuri COVID-19 rero ukuntu ifata nkuko byagiye bigaragazwa mu byegeranyo bigiye bitandukanye umuntu afata yitsamagura akorora mu buryo budasanzwe yahinda umuriro nkuko twagiye tubyumva coronavirus ihangayikishije isi icyo nacyo wakimenya mu bindi ugomba kumenya nuko coronavirus no mu byuya yahandurira no mu urumva ikintu cyakwandura mu byuya no mu matembabuzi cyahandurira niyo mpamvu dukwiye kwirinda tukarinda na bacu. Uyu munsi rero niyemeje ko tuganira kuri bino bigo byikorera ndetse n'ibigo
bya leta ariko bitanga services zitandukanye. Ni gute twakira abakiriya, ni gute abakiriya batugana. Twanyarukiye muri VMM Records tureba byinshi bitandukanye uburyo kibagenda bakira abantu ariko tuzajya n'ahandi. Ikigeranyo rero twabashije kuhakora nuko usanga baragiye bashyiramo bakora amajingo y'uburyo bakira abahanzi babagana. Muhanzi iyo yinjiye bamwoburije gukaraba n'amazi meza ndetse n'isabune, yarangiza yakwinjira mu nzu bamaze kumwakira bakamwoburija. Hari jingo bakoze bo bahita bayikumvisha bamwoburija kwinjira agapepera nkuko mubizi, arangiza akicara. Iyo ageze muri studio rero nkuko bagiye babitwereka, bagiye babidutambagiza babitwereka, yageze muri studio aricara mu mwanya yabugenewe, akicara agatuza, akakurikirana service bamuha, akirinda gukora kora ku muntu wamwakire kuri producer ko hone muri studio. Producer nawe akirinda kumukora kora, kuko aha icyo babashe kudusobanura ubuyobozi bwa VMM Records nuko umuhanzi cyangwa umuntu wagannye studio ashobora kuza we nta n'ikibazo afite, ariko producer akayimutera cyangwa n'undi muntu yahamusanze. Ibyo ni ukwimenyereza. Nongere mbibutse ko mu Rwanda ntago biragaragara ko yahageze, nta makuru aramenyekana, ntago yari yahagaragara. Niyo makuru ahari, ni nayo mahirwe abanyarwanda dufite yo kuba twaba tuyitegura cyangwa se twitegura twiga byinshi kuri yo ndetse twimenyereza byinshi kugira ngo Imana niyiturinda sava, ariko bishobotse ko yahagera nabwo twitwara amazi kugira mesure twafata. Nkuko rero twakomeje dutambagira VMM Record, ndi kwa kuno muhanzi araza kicara gatuza mu mwanya bamuhaye karirimba, ibindi tugenda tubigisha. Nkuko mubizi hari amahugurwa atandukanye yagenda ba cyangwa se ibiganiro bitandukanye ubuyobozi bwa VMM bwadusobanuriye ko busobanurira abantu ibibi byayo, bukabereka uburyo yandura ndetse n'ingamba zafatwa kugira ngo iki cyorezo abantu bakirinde. Nkuko mubizi rero n'ubundi VIA TV irahari kugira ngo bakurikirane byinshi. Ni muri urwo rwego n'ubundi VIA TV online twiyemeje kujya hirya no hino tubaza abatanga serivisi zitandukanye uburyo bagenda bakira abantu ndetse n'uburyo babitwararikaho ndetse n'uburyo babigisha, kugira ngo no muri serivisi dutanga iyi coronavirus dutangire kwimenyereza kuba twagira ukuyirinda. Ni hirya no hino rero mu mabanks atandukanye, mu supermarché, mu ano hirya no hino agiye atandukanye tuzatugenda tubagerera kugira ngo tugerageze tumenye ngo iyi coronavirus turi kuyirinda gute. Hari ibindi byinshi rero VMM Record yadutangarije ko iri gutegura amafilimi cyangwa se akinye mu rwego rwa gikomedi agaragaza ububi bwa coronavirus kugira ngo studio irusheho kwigisha abayigana ububi bwayo ndetse kugira ngo abantu bakomeze bagire ukwitegura kuba bayirwanya mu gihe yaba ikandagiye mu Rwanda. Muraza kubona rero tugenda tubyibandaho cyane, iki ni cyorezo gihangayikishije isi cyane. Urebye mu Bushinwa ibintu biri kuba mu mashusho kuri kugenda ubibona, ni ibintu bikomeye cyane ku buryo abantu bahahamutse. Niyo mpamvu tugomba kwirinda. Urebye ibihumbi n'ibihumbi bimaze gupfa ku isi, haba ku mugabane wa Aziya ndetse no muri Amerika, abantu bari gupfa. Biragaragara ko ibintu amazi atakiri yayandi. Niyo mpamvu ubona tubigaruka kugira ngo wumve ubukana bw'iki cyorezo. Nkuko Minisante ndetse na OMS bagenda babitangaza mu bitangazamakuru bitandukanye tujye tugenda dukurikirana cyangwa se nawe ujye ugenda ukurikirana, nuko umuco wo gusuhuzanya abantu bakoranye mu ntoki uwo waracitse. Umuco wo kwegerana cyane byatuma muhumekerana cyane cyane ko ibyegerano nyo bitandukanye byagiye bigaragaza ko umuntu byibura urwaye coronavirus ashobora kwanduza muri metero esheshatu. Niyo mpamvu tugomba gufata ingamba, navuga ngo zikarishye, kugira ngo uyu mwanzi wadukisi tumurwanye twivuye inyuma. Uraza kugenda urabona mu Bushinwa
uburyo cy'ibintu byakaze no hirya no hino byibura nawe biraguha kumenya ngo reka nitoze kurwanya iyi corona virus. Komeza ukurikire urebe nurangiza ufata umwanzuro kugira ngo ahazaza hacu hazabe heza hamwe na VIA TV online. Wo utarakora subscribe yikore, kora like, kora share, duhe na comment ko turazikeneye hano muri VIA TV. Turahari ku bwanyu, namwe murahari ku bwacu, turabubaha, salute, ciao.